Turabashuhuje abadukurikiye, abakurikiye Mukakarangwa TV. Shalom shalom. Tugarutse imbere yanyu tubazaniye irindi jambo ry'Imana ryo kubafasha muri iyi minsi. Ijambo ry'Imana rirakenewe cyane ku badukurikira, yaba abo hafi, yaba abari kure. Niyo mpamvu dukunda kuzajya tubibuka kenshi, namwe muzajye muza kutwumva kenshi. Tugiye gutangira dusenga Imana tubone gukomerezaho. Imana, turagushimiye mu izina rya Yesu Kirisito. Uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro, ntawaguhungiyeho ngo umwihorere, kandi ijambo uvuze uraririnda ibihe n'ibihe. Turi imbere y'amaso yawe rero, fasha umuntu wese udukurikiye, natwe udufashe. Tuzanye ijambo ryawe, ni ijambo rikomeye, ni ijambo rihindura ubuzima, ni ijambo rihindura amateka, ni ijambo ryubaka, ni ijambo risenya ibihome, ni ijambo risohoza icyo wavuze. Fasha umuntu wese, kandi umuntu wese agira icyo akuramo, ndetse agire n'icyo agukuraho. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu Kirisito wabambwe rimwe gusa, amen. Izatugenda imbere, izatugenda imbere, ahataringaniye izaharinganiza. Izatugenda imbere, izatugenda imbere, ahataringaniye izaharinganiza. Izatugenda imbere, izatugenda imbere, ahariyo misozi izayiringaniza. Izatugenda imbere, izatugenda imbere, ahataringaniye izaharinganiza. Haleluya. Turirimbye muririmbye uvuga ngo Imana izatugenda imbere, ahantu hataringaniye Imana izaharinganiza. Nzanye intego y'ijambo rivuga ngo Imana yahindura ubuzima bwawe. Haleluya. Imana yahindura ubuzima bwawe. Wowe udukurikiye ufashwe n'iryo jambo, wumve ko Imana ifite ububasha bwo guhindura ubuzima bwawe, guhindura imibereho yawe, guhindura ibyanze guhinduka, kandi wumve yuko Imana ifite urufunguzo mu kiganza cyo guhindura ubuzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ahantu hataringaniye rero, narinje kukubwira ko Imana ije kuharinganiza, kandi narinje kukubwira ko Imana iri imbere yawe, kandi nongeye kukubwira ko Imana ije guhindura ubuzima. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yoshuwa ibice 15 umurongo wa 13. Turasoma mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Kalebu ahindura imisozi yahawe. Nuko Kalebu mwene Yefuni, Yosuwa amuha gakondo muri bene Yuda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Amuha Kiriyataruba, Aruba, uwo ni we se wa Anaki, niho hitwa i Heburoni. Maze Kalebu yirukanamo bene Anaki batatu, ari bo aba: Sheshayi na Ahimani na Tarumayi, bene Anaki. Nuko avayo atera ab'i Debira. Debira kera hitwaga Kiriyatiseferi. Kalebu aravuga ati: umuntu uzatera Kiriyatiseferi akahanesha, nzamushyingira umukobwa wanjye Akisa. Otiniyeli mwene Kenasi murumuna wa Kalebu niwe wahahinduye, maze Kalebu aramushyingira. Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otiniyeli, aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Ava ku ndogobe ye. Kalebu aramubaza ati: urashaka iki? Uwo mukobwa aramusubiza ati: ungirire ubuntu, dore wampaye igikingi cy'ikusi, mbere ntiwampa n'amasoko y'amazi. Nuko amuha amasoko ya haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Amina, Amina. Dusomye ijambo ry'Imana, ijambo rivuga ngo Imana ahindura ubuzima bw'umuntu. Kalebu Ngo yahinduye imisozi yahawe. Kalebu yari yahawe uyu musozi, nubwo yari yarawuhawe ari uw'isezerano, ariko hari ikibazo wari ufite. Ntabwo wari umusozi wari mwiza cyane, nta nubwo wari umusozi yagendagaho uko yiboneye. Yari umusozi ngo wari utuyeho Abanaki batatu, kandi aba Banaki bari bafite imbaraga. Mwibuka ko Yosuwa atarahaha Kalebu, yajyaga ajya guterayo bakamumanura, yazamuka bakamumanura, bituma umusozi usigara uriho igihangange cy'aba Banaki batatu. Ariko Imana kuko yari yarawubikiye Kalebu, Kalebu agiye kurwana arabirukankana, uyu musozi arawufata. Amaze kuwufata nawe asanga hariho ikindi kibazo cyari gihari. Haleluya! Nawe aravuga ngo umuntu uzarwana nawe ngo akafata haruguru, haleluya, ati nanjye niwe nzashyingira umukobwa wanjye. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo murumuna we, haleluya, haleluya, Otiniyeli niwe warwanya aranesha. Amaze kunesha ngo amushyingire umukobwa we, haleluya, witwaga Akisa. Akisa amaze rero gushyingirwa, isi yari yaramuhaye ngo ahantu hitwa yari yaramuhaye ahagana haruguru, yaramuhaye igikingi kimwe, haleluya, cyitwaga igikingi cy'Ikusi. Ariko kuko Imana ijya ihindura ubuzima, murumuna wa Kalebu Imana yari yaramwitegereje ibona afite ahantu hatoya, haleluya, ariko irangije imuhuza n'uyu mugore wari warahawe igikingi cy'Ikusi kugira ngo murumuna we abashe kugira ikintu nawe abona. Imana niyo ifite inzira z'ahantu yaca igahindura ubuzima bwawe. Ibishatse nanone aha yahindura ubuzima bwawe, haleluya. Imana ibishatse aka kanya yahindura amateka yawe. Ndabwira umugabo udukurikiye ngo egera Imana cyane, kuko Imana ibishatse kano kanya yahindura amasoko, haleluya, haleluya, akagera iwawe. Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma ngo nibwo umukobwa akimara kuva ku ndogobe yabwiye se, aramubwira ati dawe rero wari warampaye igikingi cy'Ikusi, ariko ntabwo wigeze umpereza amasoko. Hanyuma se arangije ngo aramubwira ngo n'ayo masoko ndayaguhaye. Amaze kuyamuha hahita haboneka gakondo y'Abayuda, niho Abayuda bakomotse. Uyu mwanya ufite amasoko, haleluya. Ndagira ngo umuntu wese udukurikiye yinginga Imana, asenga Imana. Umuntu wese udukurikiye abwira Imana imuhe n'amasoko. Waba ufite ibikingi by'Ikusi ariko udafite amasoko, aho ufite haba ari hato. Uyu mwanya ndagusabye kugira ngo wegere Imana iguhereze n'amasoko. Imigezi irakamye kuri bamwe, abandi amasoko arakamye, ariko nagira ngo nkubwire ngo fata icyifuzo cyo kubwira Imana iguhereza amasoko. Kalebu yabonye amasoko, arangije abona gakondo, ariko murumuna we ntabyo yari afite, ariko azanye umugore, haleluya, aramubwira ati ndabizi neza hari icyo wansabira papa wawe, ndabizi neza hari icyo wavuga. Arangije aramuvugira, amaze kumuvugira atahana igikingi azana n'amasoko. Uyu mwanya nawe udukurikiye ndagira ngo ngusabire amasoko, haleluya. Ukeneye amasoko muri iyi minsi, ukeneye ubutabazi bwihuse muri iyi minsi, ukeneye kubona Imana aka kanya, ukeneye guhemburwa, ukeneye ubutabazi bwihuse. Reka dusengane Imana. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu Kirisito, uri umunyembaraga, haleluya, uri umutabazi, nta muntu uhwanye nawe. Wagiriye neza Kalebu, nawe agirira neza murumuna we, haleluya. Turaguhamagaye kugira ngo wururuke ubane natwe Mana, haleluya, utubere Imana, uduhagarareho. Tugusabye ko waduha amasoko, tugusabye ko watugirira neza. Waduhaye ibikingi by'Ikusi, ariko nta masoko wari waduha Mana. Umuntu udukurikiye wese akeneye amasoko, reka utange amasoko mu izina rya Yesu. Reka uhe amasoko abantu bari bakamye, reka uhe amasoko abantu batari bayafite, reka utange amasoko muri iyi minsi, reka amasoko adudubize, haleluya. Kandi uko adudubiza niko n'imigisha yabo irabagera. Uzabageraho. Urakoze, urakaramura inshuti nziza. Tugushimiye kubyumvise, haleluya, kandi tugushimiye kuko ubikoze mu izina rya Yesu Kirisito wanesheje. Amen, amen.